Mfite akabazo ngira ngo nibarize abakobwa. Abakobwa, iyaba mama wawe afite ingeso nk'izo ufite, mu rugo rwawe amafaranga niyo ushyira imbere kurusha ibindi. Ngo njye sinarongorwa n'umusore udafite amafaranga, kandi iwanyu nta n'igare mugira. Nibyo, tuzakujyana ku mazi, ku beach, urye ubuzima, urye iyo nkoko, dore ko wagira ngo barayibaroze, ariko wowe ntuzigere uba umugore muzima tuzashyira mu maboko. Tuzagukoresha nyine ibyo ngibyo, izo ngeso. Ntitaye kuri wowe uri bubone iyi video uyu munsi cyangwa ejo. Reka nkubwire akantu gato. Inshuti yanjye, ntuzaba umufite akamaro iminsi yose. Reka nguhe urugero. Inkoko yacu yajyaga itubwira mu gitondo tubyuke tujye ku kazi. Igitangaje, twayibaza umunsi iwacu hazaga abashyitsi. Wamenye.